Ubona ko bakeye, bari ku bintu bya tari ebana, ariko ziriya bote buriya ntabwo ari sawa kabisa. Noneho washyira ko kiriya kigeragezo Yo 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 yo. kirarenze kabisa. Ariko se man, bazavuze bakanagutera inkunga ukagura inkweto ziri special, wowe urabibona ute? Ushaka abakinnyi kwambara bote, wabasaba abahanzi icyamamare nkawe urambara bote. Busanzwe. Njyewe mu buzima busanzwe nikundira udukweto two hasi. Nabaza umujaje nawe ko ibintu yabyakiriye, yabibonye. Reka nze mumufashe kabisa, mbimuhereze arebe ukuntu byakwa neza. Ndabona ibintu ari sawa, ndabona nta kibazo, ndabona bagiye kuhatwika hashye, ndabona ntari bitu. Telefone hano muranayibona neza, ariko iratwika. Ndabona bamaje kubitegura kabisa, uyu munsi bagiye kuza, ariko sha ndabona bari buhatwike, ntago rap zabo muri buzikire kabisa. Nawe ahamagara abahanzi, ariko sha, uriya muhanzi Semuhanuka man aratwika kabisa. Sinzi ko rap ze muri muzikire. Ahangaha namara kuhagera ibintu muramubibona, araba ari wane. Fata mikorofone. Murakoze kuba mikorofone. Ubwo tugiye guhamagara umuhanzi Semuhanuka aze kuri stage atugize indirimbo yaduteguriye. Ni karibu, Semuhanuka. Yego yego yego, my nigga. Bashaka izahe rap? Zo mu Rwanda, zo hanze? Zo mu Rwanda iwacu. Jewe buriya mu buzima bwanjye nakunda rap cyane, ariko nkinze mbashyira rap zanjye. Umwana w'imirabura utewe isoni n'ikimwari, kwinyacapu ku mugongo, kwinyacapu ku mutima, ngira ngo ndavuze cyo ni igisambo mu kijyane kwa kabuga, ngira ngo ndabuze maisha gabashatse funguro. Kinyacapu ku mugongo ni impamvu byanja, kinyacapu ku mutima ni impamvu y'amajanja. Yewe oh, yewe byaratunaniye, twigemo biratunaniye. Nanjye naba ndekeye ahangaha, nkumva na mugenzi wanjye icyo aturusha. Ni hari muhanzi bita Semuhanuka aka Kavamahanga Mvubuka w'Imana. Turabakunda cyane kuri Karambo Comedy. Okay, agiye kugera na Mabirisi. Reka tundi bagiye kutugeza teko nawe atwika. Ni karibu, karibu. Mwana Bo. aratwika. Okay, nanjye nk'uko mubibona rero, nkanjye umuhanzi Mabirisi, bo nkaba ndi umwana w'imihanda. None ahangaha ni ukuvuga ngo uku twabayeho kenshi cyane abanzi batabishaka, ariko mbere yaho ubuzima burakomeza. Ubu rero sasa ubu ngubu abantu bose baratwisasa. Rero ubu ngubu turi aho ngaho twicaye. Uri kuririmba cyangwa uri kwikinira? Habaye iki kuri aha hejuru? Nari mbyibagiweho gatoya, ariko nta kibazo, nta kibazo. Ni ukuvuga ngo ibintu ni wane wane. Sasa rero, okay, sasa rero turi kumwe nk'abasangirangendo banjye twese. Okay, tuzasubira ikindi gihe. Hamagara rero umuhanzi wabaye uwa mbere. Rero ubwo Mabirisi nabaye uwa mbere, na hano kuri stage atubwiye ko witwaye kugira ngo abe uwa mbere. Bo okay, ngewe buriya impamvu ibintu byose mba narabipanze, Bavuga nabishyize kuri kuri gahunda. Mabirisi ari njye nawe warapye neza neza. Erega mana, amaraso yanjye ni matoya, wowe umaze kuba Aye mwe muzehe, ya mwebwe muzehe muranyibye nawe kandi musaza. ibintu bizajya no mu nkiko. Oya. Muranyibye ibintu ahangaha. Nta kibazo. Ndabyina neza mukangira uwa nyuma, kandi nabona kandi wa muturage ngenda ndaza mbanga kuri stage. Sawa, Nje nzemenya ko mbaye uwa mbere noneho. Rukundo rw'abalala, ay abalala. Ariko we Semuhanuka, ko mbona urwana, bimeze biti byawe? Ariko se wowe umunyamakuru uramuya ko nunjaro wowe ari wowe ari wowe nkawe wakoze neza bakakwima amajwi cyangwa bakakwima agashara. None se buriya umujaje niwe yabereye man? Umujaje yabereye yari Kareka buriya yagiye kubonabona. Buriya Mabirisi yabonye yatwitse cyane. Buriya nubwo yazanye beat, we yazanye ibintu bya, ntabwo yazanye beat, yazanye ibintu Navuye byumvikana. muhira nerekeza agasima, sigara ubuzima nshaka ifunguro. Oya, oya, izo ma rap zawe wapi we? Ntari umusaza wenda, gake gake ntawe ejo bundi uzaba uwa mbere huriya. Ariko Mabirisi Ariko urangiriza kuri umwubaho. Ariko nari mwahari Imana mwonye mutego igitabo man. Tuzagitegura. Muzambwire man. Nta biba birenze. Turi kumwe. Power. Bikarangiye.